Haleluya, haleluya. Imana ishimwe, cyubahiro n'ikibi cy'Imana. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Izina ry'Imana yacu nirishyirwe hejuru, izina ry'Imana yacu nirihimbazwe cyane. Kristo wabambwe niyamamara ibihe byose. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje. None turi kuwa gatatu itariki ni 13 ukwezi ni ukwa gatanu umwaka ni 2026. Byuka urabagirane uyu munsi turasoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya. Ibice byaho ni 49 turasoma umurongo wawo wa 7. Haranditse ngo ibi ni by'Uwiteka umucunguzi wa Isiraheli wera we. Abwira uwo abantu basuzugura, uwo ishyanga ryangurunuka, ikiretwa cy'abatwara ati, abami bazabireba bahagurukane n'ibikomangoma, baramye kubw'Uwiteka ugira umurava, wera wa Isiraheli wagutoranyije. Uwiteka aravuze ati, igihe cyo kwemererwamo ndagusubije, no ku munsi wo gukirizwamo ndagutabaye, kandi nzagukiza ngo utangeho isezerano ry'abantu, kugira ngo uhagurutse igihugu utume baragwa gakondo yabo yabaye umwirare, kandi ubwire imbohe zisohoke. N'abari mu mwijima uti nimuhagarare, bazarishiriza ku mayira no mu mpinga z'imisozi, ahari agasi hazaba urwuri, ntibazicwa n'inzara cyangwa inyota, kandi icyokere ntikizabageraho, n'izuba ntirizabica, kuko wabagiriye imbabazi azabajya imbere, akabajyana ku masoko y'amazi. Imana y'amahoro itugirire neza. Haleluya, Imana y'amahoro ishimwe. Ibi ni byo Uwiteka abwira. Haleluya, Uwiteka umucunguzi wa Isiraheli. Imana itugirire neza. Uyu munsi nzanywe no kukubwira iri jambo rivuga ngo Imana yakumenye kera, yakumenye ukiri urusoro mu nda ya mama wawe. Iyi yakumenye kera ntabwo izagusiga, iyi yakumenye kera ntabwo izaguhana, iyi yakumenye kera ntabwo izaguta, iyi yakumenye kera iguhetse ku mugongo wayo. Iyi ngiyi yakumenye kera ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba, ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Haleluya. Uyu munsi avuze iki rero? Imana itugirire neza. Ndagira ngo mvugane nawe. Hari igihe ukwizera Uwiteka ni ikintu gikomeye cyane. Kwizera Uwiteka ni ikintu gikomeye. Kwizera Uwiteka ni ikintu kidasanzwe. Kwizera Uwiteka bigira umumaro cyane. Kwizera Uwiteka bigira umumaro cyane. Ndagira ngo nkubwire, izera Imana mu bibazo urimo byose, mu ntambara urimo unyuramo, mu makuba ufite uyu munsi. Hari igihe ubaho mu buzima ukareba ukabona nta kintu na kimwe usigaranye, ukabona abantu bose, ibintu byose byaragutaye, ibintu byose byaragusize, abantu bose barakuretse, abantu bose barakujugunye, abantu bose bakuvuyeho, abantu bose bagukuyeho amaboko. Ariko ndagira ngo nkubwire, hari umwe utajya ukureka. Uwo nta wundi, yitwa Yesu Kristo. Ni umugabo w'umunyamaboko, ni umugabo w'umutsinzi, ni umugabo uvuga bikaba, ni umugabo utegeka bigakomera, ni intwari mu ntambara. Kristo ni intwari mu ntambara. Haleluya, ni intwari mu ntambara. Kristo ni umufasha utabura kuboneka mu byago no mu makuba. Ndagira ngo nkubwire ngo uyu mugabo ni intwari mu ntambara. Kristo ni intwari mu ntambara, arashoboye. Mwikomezeho, ikomeze kuri Kristo, ikomeze kuri Kristo. Uyu mugabo mwikomezeho, uyu mugabo muhanga amaso, uyu mugabo mwiringire, uyu mugabo mubeho akaramata. Uyu mugabo yitwa Kristo umwami w'amahoro. Haleluya. Rero arangije aravuga ngo uwera we abwira uwo abantu basuzugura. Wasuzugurwaga, hari igisuzuguriro cyari kikuriho, ariko noneho nzanywe no kukubwira ngo igisuzuguriro kirarangiye. Hari uburetwa bwari bukuriho, nzanywe no kukubwira ngo burarangiye. Haleluya. Uw'ishyanga ryangurunuka. Ariko mana, wari ufite kwangwa, wari wanzwa, abantu bari bakwanze, abantu bari bakuretse, abantu bari bagutaye, abantu bari bakuvuyeho, abantu bari bagukuyeho amaboko. Ariko uw'ishyanga ryangurunuka we,
Imana iravuze ngo iragutabaye. Yewe ukora bikanga, yewe uhinga bikarumba, yewe worora bigapfa, yewe ugerageza gutangira bizinesi ugahomba, yewe ujya mu kazi bagahita bakwirukana, yewe ujya gusaba akazi bakakakwima, yewe ibintu byose ukora nta na kimwe cyemera, yewe ugerageza gukundwa akakubwira ngo wagiye gukoresha ubukwe, bagiye kugushyira mu rugo, wubaka urugo, ariko ejo mu gitondo hakaboneka ikikubwira ngo urugo rwawe rurarangiye, hakaboneka ikikubwira ngo urugo rwawe biranze, upfushije ubukwe kenshi. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo uyu munsi Imana y'amahoro muri iyi byuka urabagirana y'uyu munsi, Imana izanye ihumure. Zoni mashando wiribirify, akiri humure, akiri humure, akiri humure. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Abami bazabireba batangara, abami bazabireba. Abantu bagiye kureba ibikubayeho, abantu baragutaye bakuvuyeho, abantu barakuretse, abantu bagukuyeho amaboko, ariko bagiye kubireba batangara. Abantu bagukuyeho amaboko, ariko nubwo bagukuyeho amaboko bo ubwabo bagiye kubireba batangara, nubwo bakuretse bo ubwabo bagiye kubireba batangara. Imana igiye gukora ikintu kigiye gutangaza abantu benshi, Imana igiye gukora ikintu kigiye gutangaza umudugudu, Imana igiye gukora ikintu kigiye gutangaza benshi, bagiye gutangazwa n'ibibaye ku buzima bwawe. Ndagira ngo nkubwire, abantu bagiye gutangara, abantu bagiye gutangara. Kubera iki? Imana y'amahoro irakwibutse, Imana y'amahoro irakurengeye, Imana y'amahoro irakurwaniriye, Imana y'amahoro ikubereye Imana, kandi igukuriyeho igisuzuguriro n'uburetwa. Imana igukuyeho igisuzuguriro n'uburetwa. Ndavugana nawe umaze igihe urimo urasuzugurwa, ngo Imana y'amahoro igukuyeho igisuzuguriro. Ndavugana nawe umaze iminsi urimo urananizwa, nkubwira ngo Imana igukuriyeho kunanizwa. Ndavugana nawe umaze iminsi urwaye, uri ku gisasiro cy'uburwayi, hari indwara urwaye, urwaye kanseri, urwaye diyabete, urwaye uburwayi bugusuzuguza, bugutsikamira, ariko nzanywe no kukubwira ngo witinya, witinya, Uwiteka aragutabaye, witinya, Uwiteka arakurwaniriye, witinya, Uwiteka akubambiye amahema, witinya. Nzanywe no kukubwira ngo witinya mama, nzanywe no kukubwira ngo witinya, witinya. Mu ijuru hari Imana, witinya, mu ijuru hari Data wa twese utabara, witinya, haracyariho ibyiringiro, witinya, Yesu aragutabaye, witinya, Imana irakurengeye, witinya, Yesu akubereye umurengezi kandi akubereye umutabazi mu izina rya Yesu, witinya. Witinya, witinya, witinya. Uwiteka aravuze ati igihe cyo kwemererwamo ndagusubije. Haleluya. No mu gihe ku munsi wo gukirizwamo ndagutabaye. Imana itugirire neza. Mu gihe cyo kwemererwamo warasenze, wahamagaye Imana, watakiye Imana, ariko Imana iravuze ngo iragusubije. Watakambiye Imana, Imana nayo iragusubije. Watakambiye Imana, nayo yumvishe gutaka kwawe. Waririye Imana, Imana iguhojeje amarira. Winginze Imana, Imana irakumviye. Imana iragutabaye, akira kurengerwa n'Imana, akira gutabarwa n'Imana, akira guhindurirwa amateka, akira iminyururu yose ivuye ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Kandi nzagukiza, ngutangeho isezerano ry'abantu kugira ngo uhagurutse igihugu. Haleluya. Kandi nzagukiza. Haleluya, haleluya. Imana iravuze ngo izagukiza. Hari indwara umaranye igihe, hari umubabaro umaranye igihe, warwaye umutwe ukubera umutwe, warwaye umugongo ukubera umugongo, warwaye amaguru akubera amaguru, warwaye mu nda kubera birakugora, ariko Imana iravuze ngo iragukijije, Imana iravuze ngo irakubohoye, Imana iravuze ngo irakurengeye, Imana iravuze ngo irakurwaniriye, Imana iravuze ngo ikubereye Imana. Witinya kuko ihagararanye nawe, kandi witinya kuko ikubereye umurengezi mu izina rya Yesu Kristo, amen. Mana, ndagushima kurengeye ubwoko bwawe, ndagushima kutabaye ubwoko bwawe. Mana, ntabwo ujya ukiranirwa ngo wibagirwe imirimo. Aya masaha ndasengera umuntu wese warunkurikiye, umuntu wese warunkurikiye. Mana, ndamusengeye mubera Imana, ndamusengeye mubera umurengezi, ndamusengeye mubera umutabazi. Imbaraga zawe niziboneke kuri we, amaraso yawe naboneke kuri we, ubutware bwawe nibuboneke kuri we, igitinyiro cyawe nikiboneke kuri we mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenya ibicaniro byose by'abazimu n'abadayimoni, ndakubita hasi buri mwuka wose unaniza ubwoko bw'Imana.
w'Imana, umwuka unaniza abantu, umwuka ubabuza gushaka, umwuka ubabuza gutera imbere, ayizo ni mashando wiribirifaye, umwuka ubabuza kwakira umugisha, ubabuza kwakira igitangazo, uwo mwuka ndawufatamira. Mana we, rambura ikiganza ku buzima bw'umuntu wese warunkurikiye. Hari uwari urwaye ahaguruke ku gisasiro cy'uburwayi, hari uwari umushomeri ndamuhesha akazi mu izina rya Yesu, wari ubabaye mu mutima we yakire ihumure, yakire ibyishimo muri we. Urakoze Mana kuko zibikomeye, icyubahiro n'ikibi cyawe Yesu, amen. Mana iguhe umugisha ugiye gushayaringa iri jambo ry'Imana, ubu buhanuzi bushayaringa abantu batanu, inshuti yawe, umuvandimwe wawe, umuntu ukunda, wa muntu ufite ikibazo, mushayaringe nawe yumva ijambo ry'Imana. Ukibikora Imana iraguha umugisha. Kora subscribe niba utarayikora, kanda like, comment ni ingenzi. Mana y'amahoro iguhereza umugisha, kuboko kwiza kw'Imana kuboneke kuri wowe. Byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bwawe Uwiteka bukaba bukurasiye. Shalom shalom. Ijambo ry'Imana ryo nakagaruka, urabizi ndabakunda, neza y'Imana ikomeze kubabaho. Shalom shalom.